RedBlue JD. Birasanzwe yuko abantu bambara imyenda itandukanye, nabwo ari ibintu bitangaje yuko no muri iyo myenda bashobora kwambara ashobora kugaragaraho imibare. Tekereza uyu munsi uhuye n'umuntu mu muhanda warangiza ukabona ku t-shirt we handitseho 500, wakomeza rwose ukigendera nabwo wabitekerezaho kabiri. Ni ibintu rwose bisanzwe cyane yuko no mu bigo bitandukanye yaba ari iby'itangazamakuru cyangwa se ahandi hashobora kugaragaraho umubare. Nabwo ari ibintu bitangaje yuko muri aka kanya ushobora kumva wenda nka televiziyo yitwa TV5, nabwo ari ibintu bitangaje yuko ushobora kumva radio yitwa wenda Radio 7, nabwo rwose byaba ari ibintu bitangaje. Gusa ariko tekereza wumvishe yuko ari televiziyo yitwa TV666 cyangwa se radio 666. Byanze bikunze wayitekerezaho kabiri, ndetse ari n'abatazigera bayumva na rimwe kuko bashobora kwibaza yuko wenda haranihuriye n'iby'imyuka mibi. Byanze bikunze rero bigaragaza yuko umubare 666 hari byinshi cyane wagiye uhindura mu bitekerezo by'abantu. Nyamara ariko ubundi mu busanzwe uyu mubare nk'uko twabibonye ni umubare ubanziriza umubare wa 665, nabwo ushobora guhera kuri rimwe ngo nurangize igere ku 1000 uyu mubare utarawugeraho. Reka tuvuge ko utangiye kubara. Urahera kuri rimwe ukomeza urenga 10, ukomeza ugere ku 100, 200, 400, 500, 600. Uri muri za 600 uravuga ugere kuri 666, hanyuma hanaho ukomeze muri 666. Ushobora kuba wibaza uti uyu mubare koko ushobora kuba warateye ubwoba abantu bo mu Rwanda. Gusa ariko nabwo ariko ibingibi bimeze, hari ingero nyinshi cyane zagiye zigaragara aho uyu mubare wagiye uhindura byinshi cyane. Urugero, Nancy Reagan, umugore wa Ronald Reagan wayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, igihe we n'umugabo we bimukiraga mu rugo rwabo mu gice cya Bel Air muri Los Angeles, bari bafite adresse y'umuhanda wa 666. Gusa ariko baje gusaba yuko n'umuhanda wahindurirwa nimero maze ugahindurwa 668. Ibi ngibi bikaba byarahise bikorwa. Ikindi gihe mu mwaka 2003, inzira yari ifite umuhanda wa 666 muri Amerika muri New Mexico yahinduriwe nimero maze ihabwa nimero ya 491. Umuvugizi wa New Mexico yaravuze ati, "Impanuka zose zaberaga hariya ubu ngubu zigiye gukurwaho kuri ya umuhanda wa Shitani. Ubu ngubu rwose byose byahindutse. Twabisezeye, ubu ngubu ibintu byose ni amahoro." Uyu mubare 666 kandi wagiye uteza ubwoba butandukanye, aho ubwoba bwawo bwanabaye intandaro ya za filime zinyuranye kandi zinateye ubwoba. Muri izi filime harimo nkitwa The Woman yasohotse muri 2006 ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatandatu. Hello Damien, I'm here to protect you. No muri album z'umuziki rero hari album yitwa The Iron Maidens. Iyi ngiyi rero ikaba ari album ifitanye isano n'uyu mubare, hari yitwa kandi The Number of the Beast ndetse n'izindi. Ibi byose bikaba byarahereye kuri uyu mubare 666. Uyu mubare kandi ugaragara no mu zindi filime zagiye zikundwa zirimo nka Pulp Fiction, The Doom Generation, End of the Days, Bedazzled, The Phantom of Opera ndetse n'izindi. Abemera Imana b'abakristo hirya no hino ku isi bemera yuko umubare 666 ari ikimenyetso cy'inyamaswa ishushanya Shitani. Uyu mubare ukaba usobanura yuko bashyizweho ikimenyetso cyawo, bazaba baranashyizweho ikimenyetso cy'abigaruriwe na Satani. Ibi ngibi ariko ku rundi ruhande ari nayo bimezwa yuko byatangiye gukoreshwa atari mu buryo nk'ubwo bugaragara, ahubwo ari ikimenyetso cy'ubukire ndetse n'iterambere. Ibi ngibi ni nabyo byakuriye impaka ndende mu biganiro byinshi binyuranye byagiye bivugwa. Kugeza none kano kanya tuvugana, waba warigeze gusoma Bibiliya cyangwa se utarayisomye, na kuntu waba utarumvise avuga iby'inyamaswa muntu ifite umubare wa 666. Ni inyamaswa rero izatera ubwoba abayumva ndetse n'abayisoma, bikarushaho iyo hagize unayisanisha n'umuntu. Reka twibaze tuti, ese ibivugwa kuri uyu mubare ubundi biva hehe? Uyu mubare se wari uzi ko n'ubukunze guhuzwa cyane na Kiliziya Gatolika, nyamara n'andi madini ndetse hafi ya yose afitanye isano nawo cyane? Hibazwa niba aya madini yaba akoresha uyu mubare mu gusebanya. Uyu mubare se waba ufitanye isano n'ibyorezo bitandukanye birimo kwibasira isi muri iki gihe? Uyu munsi tugiye kuganira ku mubare 666, aho nizera neza yuko kino kiganiro kiza kurangira wasobanuriwe byinshi bitandukanye kuri uyu mubare. Mbere yo gutangira, reka manze nkubwire ko turi kumwe na Eric Tech, ahantu ushobora rwose gukura ibikoresho byiza cyane by'ikoranabuhanga. Icyo usabwa gusa ni uguhamagara kuri izo nimero cyangwa se ukigerera aho Eric Tech akorera hagati ya sitasiyo ndetse n'isoko bya Kimisagara, cyangwa se nanone uko wamusanga mu nyubako yo kwa Rubangura. Iki kiganiro ugiye kukigezwaho nanjye abayo Yvette Sandrine.
byahishuwe. Igice cya 13, umurongo wa 15 kugeza kwa 18 haranditse hati: Itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'abumudendezo n'abimbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Aha ni ubwenge buri ufite ubwenge abari umubare w'iyo nyamaswa kuko ari umubare w'umuntu kandi umubare we ni 666. Umubare 666 uvugwa muri Bibiliya wagiye uvugwaho byinshi n'abashumba mu nsengero zitandukanye kuri za television, kuri internete, mu mafilime, mu bitabo ndetse no mu binyamakuru bitandukanye. Bavuga yuko 666 ari ikimenyetso kiranga Antikristo. Uyu nguyu rero akaba ari urwanya Kristo uvugwa muri Bibiliya. Abandi bo bavuga yuko ari ikimenyetso bashyira ku muntu ku ngufu gishobora kuba ari nk'icyo wamushushanyijeho cyangwa se ari nk'ako bamushyira mu mubiri karimo imibare ishobora gutuma atawura uwo muntu ari cyangwa se nanone akaba ari umugaragu w'iyo nyamaswa akazakoresha ibyo yifuzwa ku bantu bamushyizemo ko kuma. Muri izi mpaka zigibwa n'abantu hirya no hino ku isi hari n'abavuga yuko uyu mubare wa 666 ari ikimenyetso cya bapapa b'abagatulika gishe mu magambo aba ari ku ngofero zabo. Ibi ngibi byose turaza kubisobanukirwa neza rwose muri iki kiganiro, ariko se reka tubanze twibaze tuti ni ibiki ku isi ifitanye isano n'uyu mubare. Magana 666 mu idini ya Kiyahudi ya Kabaliste ni umubare usobanura kurema isi. San Francisco, idini ry'isi rya Satani, rifite adresi PO 21666. Wahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Richard Nixon yakoresheje telefoni yari ifite nimero 666666662. Yakoresheje ino nimero kugira ngo avugane n'abantu bari bagiye mu isanzure mu gihe cyo kugwa kwa Apollo mu mwaka w'1969. Ijambo umuvumo rikoreshwa inshuro 66 mu isezerano rishya rya Bibiliya nawe isezerano rya kera. Rino jambo rikoreshwa inshuro zigera kuresha 6. Muri Isiraheli iyo wifuza guhamagara kuri telefoni mu mahanga usabwa kubanza kwandika 666 mbere y'iyo nimero yo hanze. Filime Omen 666 ni filime yagiye hanze ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka 2006. Havuzwe byinshi kuri 666 rero cyane cyane mu byerekeranye n'akamaro kayo mu madini. Nubwo byinshi byavuzwe ntabwo bizwi neza niwe imari mu by'ukuri ari umubare w'inyamaswa dore ko bivugwa aho kugira ngo bitange igisubizo ahubwo biteze urujijo cyane. Ntabwo bitangaje yuko rero nyuma y'iki kiganiro uri buze gusigara wibaza ibibazo byinshi cyane kurenza ibyo mbere wibazaga. Uyu mubare ubundi uva hehe? Amadini yawe uvugaho iki? Duhere ku by'amadini yose ajya guhurizaho mbere yo kujya ku idini ku giti cyaryo. Reka tubanze tukubwire ko mari 666 ngo aturutse mbere na mbere ku mari 7. Uyu mari 7 ni umara amadini hafi ya yose afata yuko ari ibintu byuzuye cyangwa se ibintu bitunganye. Uyu mubare nawe werekana yuko Imana yuzuye. Umari 6 wo ugaragaza kudatungana. Muri Bibiliya rero ntiwakunze kugaragara imibare myinshi itandukanye kandi imibare ikayifite byinshi ishushanya. Umubare 7 ushushanya ikintu gitunganye cyangwa se cyuzuye. Umubare 6 wo ubundi usobanura 7 ihoraho rimwe. Ushobora kumvikanisha ikintu kituzuye cyangwa se gifite inenge mu maso y'Imana. Uyu mubare kandi ukashobora no gukoreshwa ushushanya abanzi b'Imana. Hanyuma noneho reka tubanze tugaruke kuri buri dini turebe icyo buri dini ritangaza kubivugwa kuri uyu mubare. Duhere ku idini y'abahamya ba Yehova nk'uko urubuga rwabo rwitwa wa.jw.org rubivuga bananditse bati: dukurikije uko igitabo cya nyuma cya Bibiliya kibivuga, 666 ni umubare cyangwa se izina by'inyamaswa y'inkazi y'imitwe 7 ndetse n'amahembe 10 izamuka iva mu nyanja. Ibi ngibi wabisanga mu byahishuwe igice cya 13 umurongo wa mbere, wa 17 ndetse n'uwa 18. Barakomeza bakandika bagira bati: iyo nyamaswa ishushanya ubutegetsi bwa politiki bw'isi yose butegeka, buba butegeka rero abantu mu miryango yose, abantu b'amoko yose ndetse n'indimi zose z'amahanga yose. So mu byahishuwe igice cya 13 umurongo wa 7 barakomeza bakandika bavuga bati: izina 666 rigaragaza yuko ubutegetsi bwa politiki bwatsinzwe mu buryo bukabije dukurikije uko Imana ibibona. Ku bahamya bemeza yuko Bibiliya ivuga yuko abantu bahabwa ikimenyetso cy'inyamaswa y'inkazi kuko bayikurikira bayitangariye cyane
bikagira nabo batangira kuyiramya. Soma ibyahishuwe igice cya 13 umurongo wa 3 umurongo wa 4 ndetse n'igice cya 16 umurongo wa 2. Ibyo rero ngo bikaba bikorwa abantu basa nabo basenga igihugu cyabo, ibirango byacyo cyangwa se ubutwari bw'ingabo zacyo. Hari igitabo cyitwa The Encyclopedia of Religion cyavuze yuko muri iki gihe usanga umwuka wo gukunda igihugu mu buryo bukabije aribwo buryo bwo gusenga bugezweho. Hanyuma no tugarutse kuri Kiliziya Gatolika, hari umupadiri witwa Amerika ugeze kugirana ikiganiro n'ikinyamakuru gihe.com. Uyu mupadiri yavuze ko nyuma y'umwaduko w'andi madini, uyu mubare 666 watangiye kwifashishwa mu gara bikakiriziya Gatolika. Aho uyu mupadiri yabisobanuye agira ati: urabona nyuma yuko andi madini aje yagiye akoresha uriya mubare agambiriye kugira ngo batuke kiriziya Gatolika cyangwa bayangisha abantu bagahuza uriya mubare wa 666 na kiriziya. Padiri Amerika nabwo yemeranye n'abagendera kuri ibi, bavuga yuko inyamaswa ivugwa mu byahishuwe ari papa cyangwa se ibigendanye na kiriziya Gatolika. Arasobanura ati: ntabwo bavuga ngo kiriya gikoko kivugwa ni papa, ntabwo hari rwose ingero nyinshi z'imibare wahuza, hanyuma ukaza kwimenyera ko ibyo wahuza byose bishatse byavamo 666. Ibyo bimenyetso bindi padiri yasobanuraga turaza kuza kubireba. Kuri padiri asanga iyo biza kuba ari papa uvugwa na Yohana yari kubigaragaza neza cyane. Angana aho aravuga ati: buriya tumukesha ivanjiri, tukamukesha amabaruwa 3 yanditse, tukamukesha noneho n'ibyahishuwe. Aho hose rero yashoboraga kugira icyo avuga, tukamenya ibirenze ibyo ngibyo. Niba ntacyo avuga ngo biriya biyavuga papa rero, ntabwo byari byo. Hari n'ibindi bintu bikunze kuvugwa yuko hari igihe kizagera hanyuma abantu bagashyirwaho kino kimenyetso, kandi ngo icyo gihe ibintu bikazaba byarahindutse, hakazabaho abantu badashaka kwemera ibijyanye na kino kimenyetso, aho ngaho ngaba zatotezwa bagakubitwa bikabije bakicwa kandi bakagirwa nayo mu buryo bukomeye. Wakwibaza uti ese kino kimenyetso kizashyirwa ku bantu mu buhe buryo? Kuri Bibiliya havuga ko igihe Imana ihagaba Isirayeli amategeko ngo yababwiye iti: muhambire no mategeko ku kuboko ababere nk'ikimenyetso kandi azababere nk'agashumi kambarwa ku ruhanga. Soma gutegeka kwa kabiri igice cya 11 umurongo wa 18. Ukurikije ibi ngibi, ibyo ngibyo nabwo byashaka kuvuga yuko abayisirayeli bazashyira ku ruhanga cyangwa se mu kiganza gisanzwe mu mategeko yabo, ahubwo ibi ngibi byasobanuraga yuko amagambo y'Imana yagombaga kuyobora ibitekerezo byabo ndetse n'ibyo bakoraga byose mu buzima. Mu buryo nk'ubwo rero, aho kugira ngo twumve yuko 666 ugomba gufatwa kwa kabaye kandi ugashyirwa ku muntu nk'uko byavuzwe, ngo ahubwo uyu mari w'inyamaswa mu buryo bw'ishyigereranyo ushushanya abantu bemera ko politiki igenga ubuzima bwabo, ngo bene abantu bizere iby'isi cyane rero, uyu mubare ukaba bashushanya nk'abanzi b'Imana. Soma ibyahishuwe igice cya 14 umurongo wa 9, unasome igice cya 19 umurongo wa 19 kugeza kwa 21. Hanyuma muri aka kanya reka turebere hamwe isanira hagati ya 666 ndetse n'ubuzima, yaba ari ubwa Bibiliya cyangwa se buno busanzwe. Umwami Salomo, nyuma y'uko umwami wa Isirayeli, nyuma y'urupfu rwa se umubyara Dawudi, yaje kuba umukungu dore yuko yahabwaga imisoro y'Abayisiraheli, byatumye rero umukire akiriho, aho buri mwaka ngo yakiraga igiteranyo cy'amaterana 666 ya zahabu. So mu bwami bwa mbere imbwa buraza kuza kubibona. Iyo mibare rero ikaba yaremejwe mu kinyejana cya mbere mu mateka y'Abayahudi. Abantu b'ingenzi batatu bavugwa muri Bibiliya nabo ngo bakaba bafitanye isano n'uyu mubare: Goliyati warwanye na Dawidi, ngo yarafite uburebure bwa karubite cyangwa se cubite 6 ndetse n'uduce twa rumero cyangwa se amatugera kuri 6. Uyu kandi ngo yarafite icumu ryari rifite agaciro k'amafaranga 600 y'Abayisraheli. Umwami Nebukadinezari, umwami wari ukomeye muri Babiloni, yari yarubakishije igishushanyo cya zahabu maze ategeka rubanda kukiramya. Iki gishushanyo nacyo kikaba cyari gifite karubite 60. Wabisanga muri Daniyeli igice cya 3 umurongo wa 1, ngo bakaba barakiramyaga igihe habaga hari ibikoresho bya muzika 6 nabyo byabaga birimo biracuranga. Nyuma y'ibingibi byose ariko, aho gutanga ibisobanuro ahubwo rwose biteza urujijo byikubye. Igitabo cy'ibyahishuwe Yohana gikoresha n'imvugo ishushanya ku buryo kuzisobanura no kuzisobanukirwa atari ikintu cyoroshye rwose. Ni kimwe mu bitabo byakunze kugarukwaho cyane, kikaba rero n'igitabo cyateje impaka nyinshi cyane ugereranyije n'ibindi, cyanabanje kwangwa igihe kinini ariko kandi nyuma kiza kuza kwemerwa. Igitabo cya Danieli nicyo kijya kugereranywa n'ibyahishuwe, ariko kandi cya Danieli cyo kikaba cyoroshye gusobanurwa ugereranyije n'ikibyahishuwe. Daniel ubwe Imana yagiye mu busobanura binyujije muri we cyangwa se muri marayika, ari nabyo byoroheye abantu kubisobanukirwa ndetse no kubyizera byoroshye cyane.
Ibya Daniel kandi bikaba byaraniyongeragaho kuba byinshi byavugwaga byaranahuraga n'amateka y'ibyagiye biba mu buryo bufatika kandi bugaragara. Iyo dusomye mu byahishuwe Yohana igice cya 13 murongo wa 18 havugwamo umubare 666 kandi ngo ni umuntu. Abantu benshi bagiye bashakisha ndetse bagahimba uburyo bwo kubara cyangwa se guhuza umubare buzwi nka kode kugira ngo bagaragaze yuko uyu mubare uhura neza n'abantu bamwe babayeho bakomeye cyane. Bamwe muri aba n'abafite aho bahuriye na politike, abafite aho bahuriye n'iyobokamana ndetse n'ubuzima busanzwe bw'abantu. Uyu mubare 666 iyo uhuje n'uburyo bw'ikiratini umenya byinshi cyane utatekerezaga ndetse utanibazaga. Umwanzuro kuri wowe ni wowe wifatira. Aha kandi niho n'andi madini uretse Kiliziya Gatolika yumvikana yuko rwose nayo afitanye isano n'uyu mubare. Kwirengagiza yuko andi madini yose afitanye isano n'uyu mubare ni ukwirengagiza ibivugwa byose, ahubwo ga gaciro bimwe ari nabyo muri aka kanya tugiye gusobanukirwa mu buryo bwimbitse kandi burambuye. Uwitwa Petrus Bungus yavuze yuko Luther wazanye amavuguruye ya giprotestani. Uyu nguyu wari waravutse mu mwaka w'1589 akaze kwitaba Imana mu mwaka w'1546 ari we nyamaswa cyangwa se Antikristo yavuzwe. Uyu mugabo rero iyo baza agaciro k'inyuguti ze zigize izina rye mu ruhekane rw'inyuguti z'ikiratini usanga bihura na 666. Ibi ngibi wabisanga mu gitabo cyitwa The Encyclopedia of Pure Mathematics kuri page yacyo ya 224 cyo mwaka w'1847. Uyu mugabo ruteri nawe kubera uburyo yatotejwe na Kiliziya Gatolika akaba yaravuze ko papa ari wa Antikristo. Hari n'abavuze ko papa Yohani Paulo wa kabiri wavutse mu mwaka w'1920 akaza kwitaba Imana muri 2005 ari wa Antikristo wavuzwe. Abavuze ibi ngibi bakaba barahereye ku kuvuga yuko iyo baza agaciro k'inyuguti ze wazishyize mu izina ry'ikiratini birangira ubonye umubare 666. Kugira ngo ubashe kubyumva neza turaza gukoresha imibare ariko kandi yoroshye cyane. Yohana Paulo wa kabiri rero mu kiratini ni Ionesi Peverive Sesekevindo. Aya mazina rero ya Paulo wa kabiri iyo ufashe buri nyuguti warangiza buri nyuguti ukayiha umubare umara ukawuteranya n'izindi nyuguti zose zisigaye ndetse n'izindi nyuguti zose zigize uyu mubare wa Paulo wa kabiri mu kiratini zose ukagenda uziha umubare warangiza ukabiteranya. Igiteranyo cyabyo ni 666. Abavuze yuko rero papa Yohani Paulo wa kabiri ari Antikriste nanga bashingiye. James Ebenezer Bicheno umwanditsi w'umwongereza nawe yavuze yuko umwami w'Ufaransa Louis XVI ari we nyamaswa y'amahembe abiri ivuga mu byahishuwe. Ibi ngibi nawe yabiteye nuko igiteranyo cy'agaciro k'inyuguti zikoreshwa k'imibarwa zigize izina Louis XVI mu kiratini ari 666. Kugira ngo ubashe kubyumva neza nuko Louis ari Ludovicus mu kiratini. Ludovicus rero iyo uhaye inyuguti yose buri mubare birangira bihuye na 666. Hari n'abandi yemeje yuko Antikristo agomba kumwe mu mapapa ba Kiliziya Gatolika bakaba bashingira ku magambo yavuzwe n'abo bapapa cyane. Aha bikaba bigusaba yuko uteranya amagambo bavuze hanyuma mu kuyateranya ariko kandi wakoresheje ikiratini igiciro cyabyo kikaze 666. Urugero nk'ijambo ryakoreshejwe cyane n'abapadiri ni lex latinus sacerdoci, aho rino jambo ryakoreshejwe n'abapapa barenga 20. Iri jambo iyo uteranyije agaciro karyo usanga ari 666. Ordinalius Ovilis Christi Pastori ni irindi jambo ryakoreshejwe n'abapapa benshi cyane. Iri naryo agaciro karyo ni 666. Dux Credi ni irindi jambo ryakoreshejwe n'abapapa benshi cyane. Iri naryo agaciro karyo ni uwo mubare. Abadivantisti nabo ni bamwe mu bemeze ko Antikristo byanze bikunze ari papa. Bakaba biterwa n'uko ku ngofero yambara hariho amagambo agira ati Vicarius Fidei. Ibi bikaba bishatse kuvuga representative of the Son of God, uhagarariye umwana w'Imana. Abadivantisti banashingira yuko uvanyemo ko nawe akaba yuhagarariye umwana w'Imana ku isi. Ayo magambo yanditse ku ngofero ya papa iyo yateranyije igiteranyo cyayo ni 666. Nyamara ariko ku ruhande rwabo nabo hari umwanditsi witwa Bob Stanley wagaragaje yuko agaciro k'inyuguti zigize amazina Ellen Goldwhite. Uyu nguyu wavutse mu mwaka w'1827 akaza kwitaba Imana mu mwaka w'1915 akaba kandi anafatwa nk'umuhanuzi kazi ukomeye ndetse nk'umwe batangije idini y'abadivantisti muri iryo zina rye. Igiterano cyaryo ari 666 rero bityo rero benshi bakaba baremeje yuko nawe ari Antikristo. Hari n'abandi ariko bavuze yuko Antikristo agomba kuba ari umwe mu bami ba Roma kuko iyo ubaza agaciro k'inyuguti zigize interuro mu kiratini ivuga ubwami bw'abaratini cyangwa se abami
kangana n'umubare 666. Ibyo ngibyo byose rero bikaba ari ibintu bikomeza guteza urujijo. Hari n'abandi bemeje ko Antikristo azaturuka muri Kiliziya Gatolika ya Roma, kureka agaciro k'inyuguti zigize interuro itarika Ekleziya cyangwa se Kiliziya ya Roma, kangana na 666. Papa Nusini wa gatatu muri Gatolika yavuze yuko Muhammadu w'Abayisilamu Imana imuha amahoro n'imigisha ari we Antikristo, kuko agaciro k'inyuguti zigize izina rye mu Kigiriki ari 666. Aramije yuko ikoranabuhanga rya internet ari gahunda ya Antikristo, kubera yuko ukurikije ukurikirana rw'inyuguti W3 cyangwa se World Wide Web, ijambo mu ndiri banziriza site za internet zose zo ku isi ari 666. Inyuguti wawo cyangwa se vawo y'Igiheburayo ariyo wa y'Icyongereza nayo ikaba ifite agaciro ka 6. Bityo rero ugeze ino wazaba y'3 bikabita bihura na wa mubare. Mu bihe bya vuba rero bamwe babaza agaciro k'inyuguti zigize izina rya Hitileri bakoresheje kode. Aba nabo bakaba baremeje yuko Hitileri wateje intambara ya kabiri y'isi ari we Antikristo. Ku rubuga rwa internet rwitwa y3synopsis.com harabanditse ko Barack Obama, perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika 44, ari we Antikristo ku isi bari bategereje. Ibi byose bakaba barabiteye n'uko mu ngambo uyu mugabo yagiye ashyiraho harimo gukora ibishoboka byose ngo azane amahoro ku isi, ndetse no kuba yarashyigikiye kandi agatera inkunga gahunda zitandukanye zitemerwa n'Imana. Muri izi harimo gahunda yo gukuramo inda ku bushake, kimwe no kwemera ishyingiranwa ryemewe hagati y'abahuje ibitsina, ibintu ubundi byari byarabujijwe. Ibi byose bikaba byari byarahakanywe na George Walker Bush n'abandi. Abategetsi bo muri New Mexico muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko twabibonye, nawe yigeze gufata icyemezo cyo guhindura izina ry'umuhanda wari uzwi ku izina rya 666 cyangwa se umuhanda wa Shitani. Hakaba hari amaze kubera impanuka nyinshi cyane. Hari abandi bifashishije uburyo bwa American Standard Code for Information Interchange, maze bemeza yuko William Henry Gates wa gatatu uzwi cyane ku izina rya Bill Gates ari we Antikristo, kubera ko agaciro k'inyuguti Bill Gates yuko ngiyeho gatatu ari 666. Mu idini ya Islamu cyane cyane uruhererekane imvugo rw'abashyiti, nabo bagaruka cyane kuri Antikristo. Muhammad Imana imuha amahoro n'imigisha ngo yavuze ko Antikristo azaza ari Mesiyo bya na Isa cyangwa se Yesu akaba azaza ari Mesiyo mu abantu inzira. Antikristo kuri bo agaragazwa nk'umuntu w'umusore ubyibushye kandi ufite ijisho rimwe. Uyu nguyu rero ngo nahura na Isa azayenga nk'uko umunyu yenga mu mazi. Uyu ngo azafite ishusho ya paradizo n'ishusho y'umuriro utazima, nyamara ariko ngo iyo paradizo izaba ari umuriro kuko azaba ahuziyemo ubutunzi buyobya, naho uwo muriro wo ngo nuzaba ari paradizo ya nyawo uko bazemera kubabazwa ari we nyuma bazagororerwa. Umubare 6 kandi hari ibintu byinshi cyane byagiye kugaragaza muri Bibiliya nabyo bikomeza guteza urujijo. Bwa mbere nanone umuntu yaremwe ku munsi wa 6. Hari n'abandi batekereza bati umubare 6 kandi ufite n'urundi rujijo rukomeye cyane ushobora guteza. Muri Bibiliya handitswe ko ngo umuntu yaremwe ku munsi wa 6. Soma mu itangiriro igice cya mbere y'umurongo wa 26 kugeza kwa 31. Imana yahaye umuntu iminsi 6 y'akazi. Soma kuva igice cya 20 umurongo wa 9. Intebe y'ubwami ya Salomo yari ifite urutondagiro rw'intambwe 6. Soma Abami wa mbere igice cya 10:19. Zahabu yajyaga kwa Salomo mu mwaka yari talanto 666. Mu Bami wa mbere igice cya 10:14 ahanga wabihasanga. Igishushanyo Nebukadinezari yakoze cyari gifite uburebure bwa 60 n'ubugari bwa 6. Soma Daniyeli igice cya 3:1. Umubare 6 ndetse n'ubwikube bwawo ahenshi ukabugaragaza umuntu kandi ukabushimangira yuko afite imipaka mu mikorere ndetse no mu mitekerereze. Ni mu gihe rero ngo umubare 7 wo ugaragaza ibyuzuye. Uyu mubare rero ukabugenda ugaragaza ibikorwa by'ubumana. Abandi bantu bagendera cyane kuri uyu mubare nabo bakaba bemeza yuko uyu mubare usa n'ushimangira ibikorwa byose bya muntu, kugerageza kwisumbukuruza guhireshyeshye n'umuremyi we, ariko kandi igihe kikaba kizagera Imana ishyireho iherezo. Mu myaka yatambutse hari abantu barafite ubwoba bwo gukoresha amafaranga y'amayero, bavugaga yuko ngo yari Antikristo maze rero amafaranga banga kuyakoresha. Mu makambi y'impunzi hari abantu banze gukoresha udukomo twabahabwaga twari twanditseho imibare kuva kuri 1 kugeza kuri 36, bikaba byaraterwaga n'uko igiteranyo cy'imibare kuva kuri 1 kugeza kuri 36 ari 666. Abandi bo ntabwo bakozwe ibyo kujya mu mashyirahamwe cyangwa se amabanki, kuko batekereza yuko ari uburyo bwo gushyira isi hamwe nk'uko byari byaravuzwe muri Bibiliya.
hari none abandi batekereza yuko nyamara ibyo byose bivuga kuri Antikristo ari ubyo bwo gutegura Antikristo wa nyawe kugira ngo igihe kini kigera azabashe gutegeka isi imeze nk'umudugudu mu ngeri zose nta mipaka nta mahoro nta za gasutamo ifaranga ririmwe ndetse n'ibindi byose bifite aho bihuriye. Hari n'abandi batangiye kuvuga yuko kino cyorezo cya Korona gishobora kuba gifite aho gihuriye na Antikristo wa nyawe kureka urukingo n'iruza byanze bikunze abantu bose bo ku isi ari rwo ruzongera kubahuza. Nyamara abandi bo ntabwo ari gutya babibona ahubwo bafata nk'iterambere rya muntu bakayifata nko gushakira ibisubizo ibibazo by'ingutu kandi abantu bose ku isi bihuje. Na gushidikanya ibyerekeranye n'umubare 666 ibyerekeranye n'ibyorezo bihambaye biri hano ku isi kandi bikomeza kuvugwaho cyane kandi bigahuza abantu benshi byose ari ibintu bikomeza guteza urujijo. Icyo nakubwira cyo nuko kugeza none ahangaha byinshi utekereza nta na kimwe nshobora kubihinduraho none. Kugeza ubu ngubu icyo wasigarana nuko umubare 666 rwose ari byo ugaragara muri Bibiliya nkuko twabibonye mu kiganiro cyacu. Ikindi wasigarana kandi nuko nubwo uyu mwaruko nze guzwa na Kiliziya Gatolika cyane nyamara n'andi madini yose ashobora guzwa n'uyu mubare kandi mu buryo bwumvikana. Ikindi wamenya nuko nta gisubizo cya nyacyo uzigera ubona mu byerekeranye n'uyu mubare ahubwo ibyo uzakomeza kumva ari ubusobanuro butandukanye cyangwa se ubushakashatsi bwagiye bukorwa n'ibitabo, ibinyamakuru, ibiganiro bitandukanye by'abanyamakuru ndetse n'abandi bagiye babigiraho amatsiko barangiza bakagira icyo babivugaho. Reka ngushimire cyane wowe twagiye muri kino kiganiro mu kugitegura nakoresha ibintu byinshi bitandukanye harimo igitabo kera cya Bibiliya, inyandiko y'umwanditsi Andre Victor Uwimana, wikipedia.org, biblestudiestools.com, time.com, britannica.com, igitabo cyitwa Encyclopedia of Pure Mathematics, ibiganiro mbarankuru byagiye bigaruka kuri uyu mubare ndetse n'ibindi byinshi binyuranye. Wakoze cyane gufata umwanya wawe waragize ugakurikirana na kino kiganiro uze kudusangiza igitekerezo tuze kumenya niba mu kiganiro cyacu cy'ubutaha ari byinshi tuzagusobanura utigeze usobanukirwa. Wari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si, abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe, uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza, uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze RedBlue JD. RedBlue JD
n'indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'abwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'ingingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD Taraz? Abakorera munsi isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. RedBlue JD.